Yo, disi Alice yari agiye kuba yahura na Lewis, ariko sinzi ukuntu bigenze. Murabyiboneye neza ukuntu Alice imodoka imunyuzeho ahantu yari ahagaze ku muhanda. Manza yari ategereje Hono ngo babe bajya mu isoko gushopinga, dore ko Hono yari yamubwiye ngo bari bujye mu isoko, ndetse agende yambaye n'agapfukamunwa kugira ngo bataza kumubona, dore ko bari kumuhiga, maze ajye kugura utwenda azajya yambarira hariya mu rugo. Nibwo yari ahagaze aho ngaho ku muhanda, maze imodoka imucaho. Iyo modoka hari harimo Lewis, maze imaze kumucaho yari yarebye muri iyo modoka, maze imaze kurenga aravuga ati: "Uriya si Lewis mbonyera, cyangwa akaba ari umuntu basase?" Ariko mwabyiboneye neza ko Alice yari arimo kuvuga ko uriya ari Lewis, kandi mu by'ukuri ntiyashidikanyaga. Yari arimo kuvuga ati: "Uriya ni Lewis uko biri kose." Kandi mwanabyiboneye ko yari we, ndetse nawe yageze imbere ari mu modoka ari kumwe na Dani, aravuga ati: "Uriya ni Alice mbonye, usibye ko yipfutse mu maso akaba yambaye agapfukamunwa, ariko uriya ni Alice." Murabyibuka neza ko ubu ngubu Dani arimo gushaka icyatuma Lewis ava muri biriya arimo byo kuba umukobwa arimo kumubuza amahwemo, ubwo ni Alice, akaba ari gutuma adakora akazi neza. Ibyo ngibyo ashaka kuba yabimukuramo, kuko arimo kumubwira ati: "Reka ibyo ngibyo, reka uwo mukobwa, kuko ashobora kuba yarashatse cyangwa se akaba yarapfuye cyangwa akaba yarabyaye, ntawamenya." Arimo kumubwira ati: "Mwikuremo maze dukomeze dukore akazi, kuko niko ka mbere. Umukobwa hari n'igihe wazamubona, niba ari uwawe uzamubona." Niyo mpamvu rero ahise amubwira ati: "Uriya ntago ari we, ukuntu namubonye muzi ntago ari we." Ariko Lewis agakomeza agahatiriza, akavuga ati: "Uriya ni Alice mbonye, ariko ndamubonye, uriya ni Alice." Murabyiboneye neza ko bose bari barimo gukeka, buri wese arimo kuvuga ati: "Uriya niwe mbonye," n'undi ati: "Uriya niwe mbonye." Kandi mu by'ukuri byari byo koko, bose bari babonanye, ariko ntago bigenze neza ngo babe bahura maze ibintu bibe uburyohe. Ntago uyu mukobwa Alice abaye yabonana na Lewis, kandi mu by'ukuri bari bagiye kuba babonana, ni uko habayemo gushidikanya. Alice akavuga ati: "Se uriya ubu yaba ari we?" Yari agiye gukurikira imodoka ngo abe yareba umuntu urimo, ariko biranga. Ubwo nyine yakekaga ko ashobora kuhagera agasanga atari we, ndetse na Lewis nawe yavugaga ati: "Uriya ni Alice," ariko Dani akamubuza, akavuga ati: "Uriya ntari we, warebye nabi, ahubwo tugende." Ati: "Usigaye ufite ikibazo." Murabibonye neza ko rwose bari bagiye kuba bahura, ndetse filime yari igiye kongera kuba yaryoha, ariko ntibibaye byaba. Ese muratekereza bazahura bigenze bite kugira ngo ibyishimo byabo byongere bibe byagaruka, maze Lewis akomeze yongere kwishima nk'uko yishimaga mbere, ndetse na Alice nawe yongere kwishima nk'uko yishimanaga na Lewis, dore ko ubu ngubu asigaye aba yicaye akibuka ukuntu yabanye na Lewis neza, ibihe byiza banyuranyemo, ukuntu yamusetsaga ndetse amubwira ko amukunda, ibi byose akaba abyibuka, maze agahinda kakamwica, agatekereza ukuntu bazahura ariko bikanga, akabura ukuntu bazahura. Ese muratekereza bizaba byagenda bitereka? Mbasabe kugira ngo mukomeze mukande subscribe hano kuri channel, nkomeza ndetse kwibutsa gukanda no muri comment mukatwandikira ibitekerezo byanyu, mutubwire uko ibintu murimo kubibona.